amarira ya Afande aheruka kumanuka kurayo matama yawe meza ryari igihe ubyibukira ubwo byibuka bavuga ati amarira yarashotse hano hano marira agiye amarira yaheruka gushoka ntigiye nigeze gukinika ryabarizi cyaranesheje umutwe mwana byaranze ngira aho ngaho madamu wanje turatandukana ngira aho ngaho mane wa muntu muri karitsi bubahaga nyine n'ikingira aho ngaho iciro ry'imigani tegeye ngira ngo madamu yarampamagaye arambira ngo nambiye ngo ndamukunda arambira ngo nago nyikwizera kibintu naramanutse ndicara mu rugo fikatenyeza na madamu wanje atakinyizera geza ahantu muri karitsi abaturage bumva nanyobeye ikibini icyo gihe mfite abantu imbari ijana bangahe n'igihe perezida wacu n'igihe ubika n'amafaranga yacyo nariya amafaranga y'abaturage miliyoni ibihumbi magana cyenda na mirongo ingahe gutyo wejyana mu kiryabareza nta nubwo nayo yarimvuye ngo nashize imikofi ngo nayo kuko na madamu yasabaga nk'ikanzu sinye mu buryo akanza bakumusugisha simusugisha kandi koko agamije kujya muri salon yatu ngabona bumva bafite ibiceri byinshi nimuha ibiceri ibihumbi cumi na bitanu byo kujya muri salon cyangwa ibihumbi icumi abakiriya barabura ibyo bakina kuko ibiceri byari bori icyo gihe ushobora ndaza kuyaguha ni atanu minuza noneho nagera ikiketo cy'iyanjye umva simbona amafaranga amuhereza guca ni umugore nta mugabo udacina umugore ahubwo ikosa ribiri iyo wabigeze akamenyero bishobora kukubaho sinanzi ko bitakubaho kubitwa zingahe nyine njyewe nakubitwa nk'imwe kuko impamvu ze ngo nakubitwa nk'imwe si byo ni uko nzi ko nibinaba sinshobora kujya ngo nemere ngo ntabwo byaba kuko ndi umuntu sinzi kandi n'isi kitanyeganyiriza duca mu bigeragezo byinshi na yezu shitani yamugerageje rero ni ukuvuga ngo sinanzi ko byaba ariko binabaye byaba rimwe n'ibyaba kabiri nimba ndukubita umuntu rero ko uzaca umugore wanyu nyuma zakubitwa imwe nkubeshye nimba nduzaca umugore wanyu nyuma imana yavuga guca umugore wanyu nyuma ni ikiboko kimwe cyane ibiboko ijana ubwo nzakubitwa ibyo biboko ijana by'uko nabikoze rimwe ariko sinzasubirayo ariko kumubwira nabi ibiboko kwawe ujya umuntu kumubwira nabi gusuzugura umugore kutamuha agaciro kumutesha agaciro kumusuzuguza kutamwizereramo icyo kiboko ni zeru ntabwo ibyo biboko nzabirya kandi wallahi uzarya bingahe nubikora nimbikora mana njye nayibibwije izabinkubitire sinzi winda winancumuza kuko kurahira mu izina ry'imana mu gusa cyangwa mu binyoma nabyo ni ikindi cyaha windahiza kasi epizo niko nitwarika nizere ko umeze neza cyane uko iki biganiro bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza ni ukuri nkwifurije kwihangana no gukomera nimba utameze neza nshimire buri muntu wese wahisemo gukunda no gukurikira iki biganiro bya Max TV aho utuye ari hose yaba uri mu Rwanda yaba uri hanze y'imbi z'u Rwanda ariko ukaba ukunda ibiganiro byacu ni ukuri aho uri kano kanya bishoboka kuri kureba ikiganiro cyacu waba utameze neza cyangwa se unameze neza nimba umeze neza reka nkwifurize gukomeza kumera neza ariko nimba utameze neza reka nkwifurize kwihangana burya nicyo kintu kibanza mbere y'ibindi bintu byose twicaye hano mu busitani bwo kuri Semporo ni ahantu heza uzamukugana mu mujyi ni mu busitani bwawo busa neza cyane ku bantu bashaka gukora ubukwe bumeze neza buzibukwa mwisanzuye hari ubusitani bwiza abashaka kwiyakira mu maresitora yaho mu hantu ho kunywera akantu amasare y'inama ndetse n'ibindi bitandukanye muri Semporo usanga ibintu byose ari salama nizere ko rero umeze neza cyane nihanganisha abanyamurenge aho bari hose hirya no hino ku isi bari guhura nyine n'ibibazo bitandukanye reka mbabwire ngo mwihangane kandi ababuze ababo mukomere ndetse n'abakuwe mu byabo nabo bakomeze kwihangana Afande twagize amahirwe yo kumubona kunshaza ubundi baravuga ngo uyu muntu yarake kwishaza n'iki ariko Afande meze neza umunsi yameze neza abanyamurenge ngo bari mu bibazo byongeye biraba bya bintu bye avuna amahita ya nkunda abanyamurenge bya atari kera nyiba mu rugo hari igihe nimba nakoze iki mu rugo mama abanyirukanyeho none ukuntu najyaga ngira ikibazo na mama akahita ambwira ati hambira none ngahita aziga imyenda yanjye ngahita nigira kwa nyogokuru icyo gihe ndabyuka nari nshonje rero abanyamurenge twari duturanye witwaga kwa Mutoni njyayo rero ngiyeyo baramfasha ndarya ahita ajya no kunsaba imbabazi mu rugo kandi nta muntu ajya gusaba imbabazi ngo bikunde akaba yagiye ati kuko akenshi abanyamurenge ubusanga nk'umugabo nk'umupapa aba ari umupasiteri mu cyaro w'umunyamasengesho ukuntu
rero ahita ajya kunsabira imbabazi bicamo baranasenga ye ubanza ari cyo kintu cyatumye mama mbabarira rero nsubira mu rugo yani niyo mpamvu mbakunda cyane najyaga ningira no kurya iwabo bakunda guteka kawunga n'ibishyimbo bazi kubiteka bya tari nkunda kujya njyayo bya tari niyo mpamvu ubona nsigaye nkorana na Zubi Comedy buriya ntabwo kuba nkorana nawe ari ikindi nuko nyine bavuga ati ni mendi kumwe n'abantu nkunda nyine tu banyibutse babantu narababuze kwa nibazabona kintu kiganda wenda bazibuke banyanikire kuri nozo mutoni umukobwa yitwaga mutoni yari umukobwa cyari umumama yari umumama ariko bafite umukobwa w'inshuti yanjye witwaga mutoni emo kunda kubi nkunda kuba ariko nyine bitashoboka kako nyine narikirara ninde warwanya ninde ninde wakuye umwana iryinyo ninde ni numva yo nago kandi bari abantu bibashye abantu bakunda kugira discipline bya tari baniyubaha nago rero kugira kunda no mu guteye gutyo byabaga biguranya ariko banyikundira mu bundi buryo bakunda nkunda kubashimisha nyine nk'abasetsi ya urwo bari bakubima mu cyo gihe urukoze iki cyari cyari cyatumye kurukana mu rugo ah shabika kusa kuzuza nakoraga ko byabaga rihambira akari ko kose nyine tu naba nzerereye naba nkoze iki ubwo byabari yanike twumvikane kibivugaho umwana ibyo tubirege do we na kibazo turi ahubwo nago tubitindaho nyine kubira iki nyine yakwirukanaga kandi uri umwana yabyaye donc kubira iki wakoraga kose kuza akakwirukana yabaga kohereza hehe ntabwo nyirukanaga naba tazaho nyereje yabaga ziko ndi byanze bikundi bitenje kwa nyokuru wanje yangeta nigira kwa nyokuru wanje byara papa ari nawe wandize kugezana n'ubu ngubu ndanamushimira cyane kuko uburere bwose mfite kuba narakoze ndi umwana utanywa itabi utanywa inzoga ubundi wa musoro ntabwo ushobora kumubona wazanye gushoza abasore buri gihe niwambonaho pocket niwambonaho tatuwaje niwambonaho inzoga niwambonaho itabi niwambona ngo nasosiye n'umuntu mu kigara n'ikigari ngira buriya nyine kandi byose ni discipline ntahabwaga na mukecuru nyine tu kandi ati ibi ngibi ni ibintu ukabikora ariko akama uburenganzira nk'isanzura kuzerera byo abana arazerereye iyi nabaga ndi wa mwana nyine udakunze kwicara mu rugo nkunda kuba ndi mu baturanyi n'iki blagenseka ariko iyo nabonaga nyine andika kama ngo uburenganzira bwo kwisanzura nani numvaga ko ikintu namuhemba ari uko namubera umugayo nyine numva ko namuhesheje ishema nimba yamaye uburenganzira nk'isanzura nkajya kuzerera nkakora ibiki nanjye nkumva ko ngomba kuba wa mwana nyine utagomba kujya mu bintu bituma agaragara nabi nk'umuntu wandeze uvuge n'ubundi n'umwana arekoregwa na nyirakuru se n'ubundi akakabiri akagira uwinoza ntabwo yamwitagaho uvuge kanyirakuru wanjye rero nzamuhesheje ishema ni kiramani rero afande n'andi mazina menshi cyane majoro mwakunze mu mafilime atandukanye ariko muri no minsi yo muri mukumukunda mu tuntu dusanga dusagije duri gucwendinga ku mbuga nkoranyambaga niwe tugiye kuganira reka mbanze ngari kunkugara inyuma gato cyane kuri ibyo twatumaze kuvuga ubona kuba utarageze amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bawe bombi bose muri kumwe bakurere baguha uburere bakohereze ku ishuri ubane nabo nurira ujye kureba mama kubwire ngo ciraha ubona hari retari cyangwa se hari ikintu donc byahungabanyije mu iterambere n'uburere bwa muri yangeze ikintu se njya nizera ko buri kintu cyose bura kitubaho kiba gifite impamvu nimba uciye muri ino nzira ukanyerera ukavunika nuko waciye mu nzira inyerera iyo uza guca mu nzira itanyerera ntabwo uri kuvunika rero buri kimwe cyose kiba gifite impamvu cyabaye n'impamvu Imana yagiteganyije nk'urugero ushobora kuba wenda iyo nza kurerwa n'ababyeyi nari kumva ko ndi kurerwa n'ababyeyi n'ubundi nkigira ikigoryi ejo ugasanga nakuze ndi wa mwana n'iryo tabi n'undi mu rugo barahari baranyitaho nakuze ndi wa mwana udakunda ishuri mu rugo n'iki ariko kuko wenda byaje kuba ngombwa ko nari burebwe nabo nakuze imana ndi umupapa wubatse kandi ufite urugo rwiza nakuze ndi wa muntu muri karitsiye batangiraho urugero kuruta kuba ndi wa muntu na rimwe nigeze njya mu mudugudu bavuga ngo yanike waratunaniye oya nakuze ndi wa muntu ahubwo batangiraho urugero ndi wa muntu bajya gutora uhagarara urubyiruko bagahera kuri njyewe bajya gutora umuntu uri bubika amafaranga ibintu byaje byicira porogaramu y'amafaranga y'umudugudu inama n'ingabo ziyobora ninjye byaheragaho karitsiye mbamo barabizi uri kubyumva rero nimba narakuze ndi uwo muntu wenda hari impamvu iyo usanga iyo nza gukurira kurebwa n'ababyeyi banjye ntabwo ndi bujye mvuga ati mpana kuki yumeko bino bintu bibi hari impamvu bya iyo mpamvu rero niyo yatumye mba uyu nguyu ndiwe aho niyo nza gukurirwa n'ababyeyi ntari ku kindi kintu kitari cyo ndi kano kandi yakwigishije iki ntabwo se ikintu byanyigishije ni uko ibibazo byose wacamo ari wowe ugomba kuba intwari y'ubuzima bwawe ni wowe ugomba kurwanira ubuzima bwawe nta wundi muntu uteze kuvuga ngo hari umugabo arigerera yakwibura agapfa uri kubyumva nta n'umuntu ushobora guha agaciro riga nk'uko muzi yajya abivuga ni wowe agaciro ni wowe ukiha so iyo umaze kwisobanura kuvuga ati ngende muri ino situwasiyo nimba ndi nyakamwe nk'uko nabivuga wenda kambivuge muri ubwo buryo nimba ndi nyakamwe nimba nta muntu wundi usabwa kundeberera nanjye mba ikigoryi koko mbura umuntu nyine mba isi nimba intereranye nanjye nyemerere koko intererane cyangwa ngomba kwirwanira
Rero ikintu byanyishije kwirwanira kandi nkirwanira mu buryo bwiza batari uburyo nkirwanira mu buryo kumona gomba kumona nambone nk'umuntu utararizwe ahubwo mbone nk'umuntu yibaze ubwo umwana utararizwe gutse afite uburere burutu bwabarizwe icyo kintu ntaraniye kandi akigezeho ya ntagi ni ryari ubuzima bwigeze kugukamura ugatekereza ko ari ukutarizwe n'ababyeyi kuvuga ati nyamare wenda ukabitekereza nubwo wenda bitari bifitanye isano n'ubwo bavate ibi bintu biri kumbaho shura kuba bifitanye isano nuko never ngeze ukuntu burane se ikintu kimbayeho uno munsi kiranyana uno munsi nanda rimwe nyafata ikintu cyambaye umunsi nkunyimukanye mu munsi wejo nimba turi kuwa mbere bucya bwitwejo nago ndi bufate cyoza nagiranye nawe ngo nyijyane mu munsi wejo ubwo byejo nyine biri bupfubuze uko ugujo ndawuva umunsi wejo ndawuvangiye uko kuwa kabiri imana ifite ibyo yateguye kuwa kabiri bigomba kumbaho nimba mfashe ibibazo nagiranye nageze kuwa mbere nkabyimukana ku munsi wo kuwa kabiri ubwo umunsi wo kuwa kabiri ndawuvangiye bibaye ko ngumba ko ibyo kwa kabiri mbyisa kwa gatatu ugasanga rero ari ibintu ndi kwica ngena nyica rero na madamu wanjye arabizi iyo tugiranye ikibazo kabone nubwo ari we wabateje icyo kibazo ari we wandakaje nge ndemera nkasaba imbabazi kugira ngo just birangirane n'uwo munsi ejo nzatangira ubundi munsi wanjye meze neza ibibazo nagiranye nawe uno munsi bigomba kurangira n'uwo munsi ejo tugatangira ubundi buzima rero nta na rimwe nigera njya nekeza mvuge ngo ibindi bintu byambayeho oya byarabaye nyine byarangiranye n'uwo munsi ahubwo reka ndebe hazaza uko nimfata ibyo bintu byambaye birajya kunkomeretsa usanga ndi kubiha umwanya kurusha uko naha umwanya ibigomba kuneza imbere uri kubyumva so rero ibiba byarambayeho ngiye bibara byarabaye mba focusinga kubiri ko byibuka se ngo byibize ukubita hagati niyo mvuze ngo nabyibutse nka gutyo bimbajije ntawe nyamfata umwanya man sins ni nk'iki cyise kiza mu mutwe gutya nyikubara bavuga ati eh ariko nyamara byabiye koko byari bikaze nuko na kuko ngiye ikintu cy'ambere niziho muri ngiye kubabarira kwanjye kuba hafi uko rega nibyo ngo nyangunda kubyira abantu usanga umuntu ashobora gufata umwanya akajya imbere y'Imana mana mbabariye jya hanakuza Imana ukeneye burameze gute ndarwaye mana nyiza mfite ibibazo mu rugo kandi we kubabarira ari ikibazo se ubukeka ko nimba kubabarira kwa biri kure iyo Imana uri gusabiza mbabazi yo byoroshye kuziguha rero ngiye ntize ko mana abantu wese uzi ko yamemukiye azanika muri comment ngiye kwagiranye ikibazo ubigira intambara nanzika njangira muri ngiye kibazo twagiranye nyine kigomba kuranya n'umuntu kwakigiranye ejo kandi niyo wamemukiye cyane birimwe byawe ndi wotaba biri umuntu ngiye byanyanye n'umuntu ejo turaseka kandi nani nzika ngo ufite kuko nyine ko ejo nyine ukorega n'urugero ngiye shobora kurakara we never know umuntu mushaka kugira ikibazo ukamurakarira utazi ko bizazinga ugasanga hari igihe umukeneye ari wa muntu wigeze uwa cyane kubera akantu mwagiranye ikibazo kandi kagomba kurangira ibintu byose ugashaka kugira inamba niyo mpamvu ngiye ikintu nkunda kugenderaho niyo mpamvu nshobora kugira ngasaba Imana imbabazi ku by'ibyaha nakoze nkumva ko Imana urambabariye urakoze kuki ngiye kubabarira umuntu bigora ya zero ntabwo ibintu bitajya bingora mu buzima abantu bagiye babibona mu nkuru zose zitandukanye bati Afande majoro ntabwo yakuranye na papa na mama we rimwe na rimwe hari igihe baba umwe muri bari wabigize muri hore cyangwa bose nta ruhare babigizemo ubona harabayemo kuguterana cyangwa wamaze gukurura bumva bumva niko byari kugenda cyangwa umwe muri bo harimo uwaguteranye nk'uko nuriya bajya bavuga ngo akagabo gahimba kandi kataratse buriya njyewe ikintu cya mbere mba ngomba kureba Imana yanyitayeho yarankujije ibyo bindi byabaye rero nimba watarabikoze byari mu nshingano ziwe ntibimureba icya mbere shimira Imana nuko Imana yanuje ubuzima iyo nza kubenda narapfuye ndi mumva nibona kuba ndi kubaza mana kuba napfuye kano kanya nuko runaka tanyitaye ariko nimba ndi guhumeka Imana yaranije ubuzima kuko njyewe kandi ikindi ntabwo nyafata ikibazo cyanjye ngo nyiremereze cyane kuko ushobora gusanga ikibazo njye ndi kwita ko ari kinini hari undi ushobora kumva icyanjye akavuga ati kana muno karimo bite that's why rero ikibazo cyanjye njye njangunda kubyita ngo imisaraba yanjye njye niga kuyakira nkanayikorera ntabwo mba numva ko nyine biri ngo byiraremereye ngo ni ikibazo gikomeye cyane oya bino byarabaye nimba we ataruje inshingano ziwe nta kazi kazabihemberwa n'Uwiteka kandi azafata n'umwanya bitekerezo ahubwo njyewe bino binyigishije iki nimba ubona adashobora kunyitaho kandi biri mu nshingano ziwe nanjye niko nzamera ubu nimba numvishe uburibwe bitera rero nzirinde kubirombikorera ubwo waje kubwumva azira gukomeza kumbaza ibintu ngiye kugusubiza ikibazo cyatu kivaho nsubize neza kugihuze tubabe ariko nsubize neza uburibwe nako kubaza Afande biragora azamo n'akantu kako uburibwe nago wabura kubwumva ntago wabura kubwumva kubaza nimba ushobora kuba uziko mu rugo nta kintu mubuze
ubona abandi bana bagenda ku ishuri ejo ahinduranya urukweto icyo gihe habagagezo za Air Force na Canvas kubyumva wowe ushobora kubyanda rugabira imyaka ibiri ku ishuri bikazahuba ko wigurura urukweto uburi buri kugenda guca mu bwumva ariko nyine ikintu cya mbere nge nakuzenzi ko nyine ibintu byose mfite ngomba kubyakira as long as mfite ubuzima Imana yanije ubuzima ibyo birahagije kubaho nicyo gishoro yero ibyo byose ndi kubona nari kubasha guhabwa nge nzabyiha none kandi kuba nabyiha nibyo byiza kurusha ko umuntu yabima yes amarira ya Afande ahiruka kumanuka kurayo matama yawe meza ryari igihe ubyibukira ubwo byibuka bavuga amarira yarashotse hano hano amarira agiye amarira yaheruka gushoka ntigeze nigeze gukinikira ryabarezi cyaranesheje umutwe mwana byaranze ngira aho ngaho madame wanje turatandukana ngira aho ngaho mana wa muntu muri karitse bubahaga nyine n'ikingira aho ngaho ikiro ry'imigani rero nubwo nigeze gufata umwanya birandinga mana byaranze kuko nafata ugwaye ngasinga mana muri kukiro kintu ejo nyine nkumva umutima uri kukinkura aho ngira ngo gikina udufaranga twose mfite ngo dukina iki mfite telefone ngagurisha imyenda ngagurisha byaraho birandinga none tegengira ngo madame yarampamagaye arambira ngo namye ndamukunda arambira ngo nago nyikwizera kibintu naramanutse ndicara mu rugo nyiza na madame wanjye atakinyezera ngeze ahantu muri karitsiye abaturage bumva nanyoboye ikibini icyo gihe mfite abantu imba ari ijana bangahe n'igihe perezida wacyo n'igihe ubika n'amafaranga yacyo nariya amafaranga y'abaturage miliyoni ya 1,900,000 ingahe gutyo uyajyana mu kiryabareza nta nubwo nayariye imvuye ngo nashize imikofi ngo nayo kuko na madamu yasabaga nk'ikanzu sinye mu gutyo akanza bakumusugisha simusugisha kandi koko nyine kujya muri salon ngabona numva mfite ibiceri byinshi nimuha ibiceri 1,150 byo kujya muri salo cyangwa 1,100 abakiriya barahura ibyo bakina kuko ubitse ibiri byari bolo icyo gihe nshe ndaza kuyaguha ni yatanu minuza noneho nagerayo ikiketo cy'iyanjye umva simbona amafaranga amuhereza sinayigeze nyaryamo ariko nabo nyine barabyumvisha ukuntu ntabwo bari banzi iyo ngeso babonye ko aricyo cyakunda nyuma yaho maze kubishyura maze kongera nk'isunganya mu buzima ntarongeye nyobora inama n'undi ndacyayoboye urumva ko ntabwo ariko bari banzi nawe ikibazo cyo cyabingoshera atari ngewe tore yemeruka kuririra nicyo gihe kuko naragendica nabumona kuri anakuze ndi wa mburi andi umuntu ukunda kugirirwa ikizere biranashimisha umuntu yangira ikizere mba numva ari nge muntu urenze kuruta uko nakumva ko umuntu arivuye ngo ndenze ko ngo ndiniga nge numva ko ndenze kuko umuntu yavuze ati wow umusore w'ikinyabupfura ibyo nibyo bituma numva ko ndenze kuruta uko umuntu yambira ngo uriniga ngo uri umujama oya tumujama nunanye tumujama unyuti umujama mu buhe buryo bwiza butari ubujama nyine bw'ikirara Sirege mero kurira nicyo gihe niceye nkumva gahinda karanyishe nkumva sinakizira nyi sunzonya kubwira kuko ndi wa muntu muri kano kanshura kumara nkabwira umuntu ngo kuri boutique ari yose muri karise ubuma 1,100 aho ngaho nanya ndiko naca kabimereza kuko ziko ndaza kubimusubiza kandi kuko niko bimeze rero numvaga none mfite n'isundu zagenda mbira umuntu ngo 1,500 yumva kuri siko nigeze kugira abantu 30 abantu 30 ideni uri kubyumva icyo kintu kandi wo mfite ideni ry'amacyari 1,600 abantu 30 hava humwe nkaza ngamuterasi yasaze ukuntu n'ubwo nawe uzagaruka ejo uwa kabiri akabaraje uwa gata nyine buri munsi ubuzima bwanjye wabagari ideni ibyo bintu bigeraho birandenga mwana nibwo nasi nicara ndaturi nirutse amarira ndarira ariko nabanje gukubita ingumi ku gikuta kubita umujinya mwinshi nkubita ingumi ndicara ndarira birandenga ndasenga nsaba imana imbabazi imana mbabara none mpita mfata umwanzuro ndavuga none ikintu kibi kuko narasenga n'undi bikanga ndayemo nsenga ndaba mana ndagusezeranyije ninongera gukena kintu kibi uzamane bikomeye n'uzongera wongera gutuma mbona n'umugore wanjye kandi umugore wanjye cy'ikintu cya mbere nkunda kubona se kurusha ibintu byose gushura nuko nikunda uri kubyumva n'uzongera gutuma mbona n'umugore wanjye ndaje ndavuga ati okay none najya nyibona ngavuga ati aya mana mana burya gukina ni imana yaguhana arashaka kuvuga ati n'uzongera kubona nawe n'ubundi ari Bugande ngiye ndi hano mu Rwanda se aya nuko naje kuva ku kiryabarezi rero ndakeka ari cyo gihe mperukira kugira ngo Sigiye madamu wa waguta kubera kiryabareze wibwo yaraguteyaje he nago yanaye bya cyo gihe ndabyibuka amadeni umva nafite abantu 30 amadeni amafaranga yabo ndarakinye mu kiryabareze kandi ari president w'ikibina buri munsi haza umuntu umbuze ku kazi ahita za kunshaka mu rugo hahora induru mu rugo none bigeraho naho umwe yagiye ku mama witwa ntago mvuze izina rye ni umumama uri kubyumva yagiye kundega kuri mudugudu biba ngoma ko ndavuga nta kintu ufite namwishura turagurisha intebe zo mu nzu ahongera madamu sasa bigeraho madamu abona ko nyine induru ari kuyumva ibyo byose akabyihangana n'umuntu wihangana ubasha guca mu buzima gaceceka nta nubwo yaza mwire ngo ibintu uri buya hari cice nyine akabona ko nk'ibyo nyine
akizira ko byazi bikunza ari umunsi bizagera tukabivamo ibyo bibazo byo ngoma ko ntiye gusora intebe mu nzu madamu arayibona gute tamamagara mama nabatitse aritse madamu akaza kubasuhura n'iki amati wowe nayo umva yamaze imyaka na bataramubona nyine iki n'umwana kene ko n'umwuzukuru iti nta kibazo n'amafaranga n'ifite nagiye kuri botique amwe kuri botique sinabona umuntu nguriza umaye ibiraho ngaho botique esheshatu zose igihumbi mbona 2025 bitanye ngora n'igikapu nta n'igikapu nagira uko ngira ngo nibintu nani mfite muzu baze kubana nawe gafite ubushobozi bwo kwana kwizumba ngamagara ngaya ku kwezi ariko munzu yanyu ngira ngo madama kimara kugenda ibintu byose nabigushije munzu ushiremo intebe televiziyo igitanda akabati ibyombo byamagaze 2060 ibaza nawe kuba uri umuntu w'umugabo ufite ibintu byose byo munzu yawe byagaze no 2060 kandi ubwo buzima madamu nyine akawubamo nta kibazo akabyihanganira akavuga ati ari gihe tuzakira uri kubyumva ndavuga ati madamu byakomeye rero njya gusura mama nahangara nako ibintu bimeze ejo bitabagira n'ikindi kintu kiba nawe tukiri kumwe ubona ko ubuzima bwanze no kuri studio yanjye no kugira ngo n'igihumbi byasigaye bigo mashini zose nari zigurishije kuri kirya barize nkazigurisha nka kina kikayarya nari mfite mashini eshanu zose zirashira zimara mu kirya barize madamu aranyemerera arigendera arayivire muri ibyo bibazo kuyumvaga induru buri munsi yuje kumiga umukomangira induru usakuje kandi n'abagore batazi kwihangana kwagone wagari benshi mu ntama yanjye kurusha abagabo eh induru ye cinke amafaranga naye bagera muvunye rero nta kintu wazumubwira ah madamu arigendera nyine mwohereza yo gutyo ntangire rero nasifata umwazo za ne barazisora tumubagara mu tipe wanyu shuti yanjye twa David tunakinana umugore we yamaze kugenda umugore we yari yamaze kugenda yamaze gusubira kwa mama wawe yagiye kwa mama wanjye itamfata za nebe David araza arazigura bara mu tipe dukinana muri kiramani aziguze mitanishira wa mama no pambaza kubaho ngaho ngirizo nabwo nari mugeze amameza ane yaranyihanganiye nawe ndamushimira ningafata nzamwibuka urukumva inzu bari umugeze amameza ane na ataza no kunkomangira dis ari umama w'inshuti ya nyine inzu bameze gutyo Kigali bubawe imana bahumugisha nuko ataza kunkomangira abibona nyine kuko reka ngenda kubyenga nari wa muntu w'umwizerwa mana kubyo ngo ndi wa muntu w'umwizerwa bineze no kubitekereza bineze na gutya ndi kubivuga ngewe urukubyumva cyane nyine nzu kubona mugeza mu na kibazo yabagiragaho kuko n'ubu ngubu ndi yongeza ngo mucaho yati ufashe gacumi ufashe tarani gutyo gutyo polepole urukubyumva rero n'impamvu atigize bigira ko yavuga se Yannick ndamuzi nta yabona za yabo n'impamvu yituje nagize ngo nazi ku stress rero ari ngundi rero wishura nyiri nzu nabe mubona byumva yugoranire ga nundi arakugora nimba uri umuntu ugora umuntu nyine ngugira ngo agire ibyo abona kandi yavunikiye nawe rero bazakugora nimba se kunyuzwa wa mugora ushobora kubona amafaranga mbere ukumva kugomba kuyamara nge yari nyinzu wanye nyine nyabonye mbere ndayamuhereza no ngo nimugomba kwishata iki cyenda nyabona cyita cyo ebyiri ndayamu nawe ababizi ko igihe nzayabura azanyihanganya ya cyo nyinzu kuba namugira amameza ne yarabyihanganya yaranabyumva basi kumugira ameza ne rero ndavuga ndi ntago nashira kundi kwezi kwa gatano ndembera ndavuga ati kanange ngurisha ibintu subire kujya kwa mugogo kandi ngo mu rugo naga nariyemeye n'indwatsereza abahabaga mwebwe mu myaka ingahe mu kiba mu rugo bite byanyu byamujyanye umugabo mugasika imbohe nange biza kungirirwa ko nongera gusubira mu rugo wa muntu warurenze wa muntu warabaye washatse umugore aze avaje umugore aramutaye agarutse kubana na mama we mu rugo kwa nyirakuru none kigenda nasubiye n'umana ndi no wa muntu n'urukweto yari danje kandi n'icyo gihe no nahise nagera kugira no muri nyakso nyine umva muri nyakso nayo kuyijyamo ari ubwo buzima nabwo ndimo imana n'urukweto kuri bona kuri bona ari ikibazo n'abantu abantu ubwo bari kugira inkuru ya kera ni inkuru ya vuba naje ubundi kuko nyakso abantu bazi ko ari ya vuba hanga ya na ndabyibuka ari kigira nabaga nambaye sandari yarahingamye mwana yarahingamye nje utamona ndi kugera ku mabwo nyenche mu shortcut sako nibyo rwo basha kujya mu muhanda ko cyugende imyenda yose nari maze naregurishije nzigaye nambara amakanzu gusa abantu bakagira ngo rugukunda idini kandi atari gukunda idini uri kubyumva sinikeka nubwo buzima nagiye nca mu mwana ya nubwo buzima wagiye uca mu rumva no buzima kubera ko abantu baba gukunda uburi cyamamare uburi umustari uburi public figure rimwe na rimwe hari giye baryoherwa bakanakunda story yawe y'ubuzima kubera ko hari kibasigira hari isomo ry'ubuzima ibasigira ubwo buzima busa nkaho umugore wawe yakwihanganiragamo cyane mu buryo budasanzwe umuntu itagira amatsiko umugore wawe wamurongoye gute mwari muhuriye hehe kuko hari umuntu avuga ati wenda nuko bakuranye nuko baziranye nuko bahuriye muri club nuko biganye umugore wawe ko yarafite urukundo ruda ko afite urukundo rudasanzwe ndiye njye mbikubwire biterwa n'imibanire n'uburyo ukontorora relationship ugomba kugira n'umugore wawe nimbuzi kuri wa mugabo utamuru ukigira inare mu rugo ukigira umuntu wa cyane ukumva kuri umuntu uri urenze ukumva ko ni wowe utanga iposho ukumva ni wowe ugomba kuvuga ijambo rikijyana
mwana ni handi nyine kumva yusko ari giye bigera umugore waje utaha akavuga kiratashye umugara kumva nyine gutaha kwawe biramubangamira hakunje ndi wa muntu matamu no ngubwo bajya gukorwa n'abamagaye ubona ndo nashizamo gadege ruko byo cyari uri hehe bimeze gutenga myasha ndahanga hangiye kujya nko mu raporo ya buri kimwe cyose cyari nandi kumwe na nakasiye nandi kuri igiganiro araba tipe banyinshi tangiye kure ukamumenyesha nyine ibintu byose ugiyemo kuko nyine niwe muntu wa mbere rega ugize ikibazo bajya kubaza kuko niwe mubana ruko byumva cyari ngiye madamu nubwo twabaga muri ibyo bintu byose mbasha kutamuha ibyo ngibyo ariko naramwubahaga ni wa muntu ndashobora kubyira nikabone ubwo yakuri koze ndashobora kumubwira nabi uruko byumva nashobora kwifata mbe ningize umuntu nyine ukerekana urukundo umugore rero umweretse urukundo ibyo bajya aho byanga urukundo sa amafaranga umugore umweretse urukundo ukamwubaha ngira ngo ubuzima bwose mwacyana mu yabwihanganira ariko nago uzaru wa mugabo utu ku mugore utamwubaha umusuzugura umusuzuguza utamwubahisha ngo wumve ko umugore n'undi nawe yari ubuzima uzamukisha makabwihanganira nta ndumva ngo byageza biramurenga muratandukana ashitsinye ndanuka n'umugore wanjye gusa sinzi ikintu bizabyagenze nago byumva n'uzi ndi wa muntu nge ndi wa muntu ndi wa muntu kabone nubwo yaba nuko bitaraba nibwo ngiye numva ko umuntu nubwo n'abantu basanzwe umuntu ngiye ashobora kumwimukira ariko kuko nashaka ikibazo kwagira gikomeze ejo ngiye ngamusaba imbabazi byati ba bro byabaye ni nkanishura hicyaha kandi ukabona bise biduha amahoro kurusha uko nayo kuba rega urasanga mfite umutima ubyimbye umuntu aracaho ndi guhora ncumura rega kugira inzika biragucumuza uko umuntu naca mufitanye ikibazo mujinga ndamwanga ubwo kumana ni yanditse mu gitabo hari bitabo ngiye njya mvuga ko nashaka kuzandikwa mu rero nza sineze kuzandikwa mu gitabo cy'umuntu ugira inzika mu gitabo cy'umuntu ugira urwango mu gitabo cy'umuntu uhemukira nyina ari ubuzima bwose mbamo hari bitabo mba nshaka kwirinda kuzandikwamo wenda nzandike mu gitabo cy'umuntu ushaka gucika gatukana ariko nabwo nsaba imana imbabazi zandike mu gitabo mutundu tworoje ariko ari bitabo byinshi ngiye nashaka kuzandikwamo kuko ngiye nizera ko mwijuru imana buri cyagiye ifite igitabo cyacu rero bifite igihe bazakorektinga bavuga ati ah iki gitabo waracyujuje karambayo iki waracyujuje kambayo inkoni zikakubona rero umpa kagutosa none zekina ko umva mwanyuze muri mufite story y'urukundo idasanzwe we na madamu wawe ni love story iri interesting kuri buri muntu wese ariko nanone ntitwirengagize ko hasa hanze hangara abantu baba bari gutandukana umunsi ku munsi urugo ruba ariko kandi nabo baba baratangiye bakundana kuri wowe uba wumva ari iki kintu cyawe yaboretse uba wumva ari iki kintu cyawe uba wumva ari iki cyatuma ukora divorce mbere yuko ngusubiza ko kantu ari umunsi ugeze kunshimisha umuzima bwanjye kurusha indi nago umunsi njya mwibagirwa umunsi nahagaze imbere y'abantu famiye runaka tutanaziranye barimo baranshima ntigeze umushimwe araza mvunje ibiceri 200,000 fatemo 100,000 bijyana mu rugo fatemo 100,000 bisigaranye kigengera abakiriya benshi barakina 200,000 birashira ngiye mu rugo kuzana ibindi nsanga madamu yagiye abakiriya kumva bari bazanye ibindi bijya barize muri karisani turi guhangana ndasara ndamuhamaga telefoni ye niriwe kumbi yashyize mu nzu nkayo uri gusura muzi yagiye hehe umana cyakije uko ndamubona ndamubura ibiceri njya kuvunisha mu makaritsi yose ndabimara ibiceri byo mabutike byose ndabimara bamva turakwiyamije byacu wabimaze ntabwo turi kuri ibyo tugarura abakiriya bacu noneho ngira umujinya ndi umuntu burugira amahane ariko ari nanone ngira discipline nkagira namahane baravuga no madamu uramwica arumuga ko turukenye kirya bayize nawe twabivuze ndamwica ntaga ari bunyiri yatunguye no kumva kuntu yaje mu rugabo na madamu turi guseka mukiye bwaho arambaza se ubigenza gute tambiye ati bigenza gute si biki mana nyine ku mujinyo rufite ejo bishubuka gute nje madamu anyitse ko dushwa no kwezi kugashira amezi abiri mba barumbire kuntu bigenza ati byo ni rero nimba ushaka kumenya kuntu bigenza naga ari nakubwira ngani ibintu bicara ariko twicara kongurira amata nje ni mwera amata buri kangurira amata yanjye nkayanywa nagusanira kuntu buba ku rugo kandi ubu n'umupapa ufite imyaka 40 mfite imyaka 20 n'icyo genda bira kumusengerera no kumugurira litre y'amata y'amata uruko byumva turicara bavuga nago nakubwira amata umuntu umugabo niba abantu bakunda inzoga rero bayumva atasengera nago yasengera ngo byerire nabye okay sinama nanyu nyeneyo guma nibya cyangwa tugende nacyo twicari oya migenda aza kuyinywera ku ruhande arayama mezo 2 cyo genda byibuka uri kumva naye turano nago tubije kwicara hano dufata umwanya tujye mu kiyovu tugire ndamwe ati rero ngewe we kubita litre y'amatana urumva dusunika ibitekerezo yesa sanje bitekerezo bizera ku mata mwana ngiye n'ubundi bintu bima vitamine kuruta byanyu bijya gukontrola ubwonko inzoga rega ndi buyinywe rega njye ngeze kubwira petit frère ndamwe ati inzoga cyakuze mukuraho naye yaratangiye kujya zimwe petit frère inzoga rega ngo ni kanwe rega ndamwe ati rega mubwira
utangira unywa inzoga imwe muri kuganira n'abajama bagenzi bawe siko byagenze uyinywa hitiye none ejo bizagera ngo ikiganiro kiba kirekire wanywe ya yindi mwe ubone nawe cyabaye kirekire urushaka kwitahana kandi uracyashaka kugumana nawe bakubwira ngo nakakabiri wa nuka nko kubona nacyo kagutwaye ugira ngo uzasubira yo ngwimwe ukuzi ke byiri usigaye uzishobora uzanywe byiri ubutahaje nyo byinyo unywe shatu ushinda kwageze ku nzoga 10 wabaye kazizi kandi waratangiye byita imikino arakubwira ati tuzicare nta kibazo aguha kubita demi Ametre wayangiye tugende mu kiyovu ngiye mfite ngiye nshaka gutekereza ku meditation nigenera mu kiyovu nekereza ukayaga kankubita imodoka rusaka urwo imodoka rucaho nibwo mbasha gutekereza ku tuko najya vanga ngiye kunizo nizo nzoga zimara ibitekerezo gutari cyangwa itabiri imara ibitekerezo gute ibyo ngize kwandika kuri stati yanjye ndavuga ngo buri atunga inzoga kubera iki ngo ndaramira ngo nuko ngo zitaribwa undi ngo ngo zirungiye zinduhura mu mutwe fata umwanya kubaganiriza nabwo ni kiganiro kirekire najye tuzagaruka tukavugaho urukubyumva ndangije turagenda meze buryo gihe cyagiye naratashye madame araza madame nawe sinzi ikibazo yagiye kwa mama we mama yarahiwe n'ikibazo nawe bagirana nyine sinzi cyo mama yaragezeho aza nawe atabyinyi ibibazo byaba atabyishimiye nyumva stress zamurenze nibe mama wafite wenda ashobora kuba yaganira nawe n'uyu mukobwa mukuru kuruta abandi abandi bari bato aza nawe ifite ibibazo ageze mu rugo mita mubwira nabe atamye bishye nimbabarira kambira mu mateka y'ubuzima bwa nyine ngo madame yarambiye gutyo ntago tujye tubwirana nabe birantungura Nanyi mujinya nifitiye wanyi numva nini mfite uburenganzira kuko nata nima nabyo tuburenganzira kuko namukubita na box kubere mujinya nayo mfite cyaba gushoboka kuko nata murya na box ndavuga toya uko ukutinyo kugafata ingo umuga kubita umugore uguzamenye ko ari bwo bwa mbere ubayimbwa mu buzima bwawe kubera iki umugore ashobora kuba atakumenyeraga ko utaramukozaho n'ikintu kimwe cyangwa utaramubwira nabi ariko numukubita kubera nawe mujinya ifite yazatinyuka kubwiye ati waje mutukane kandi ukatinyize ugutuka nyina ngubye ngo ikintu cyose utinyise gukora bwa mbere biba byoroshye kunya kugikora burano ufata imbundo ukamena umuntu umutwe ukicaho rimwe nukunda uko kongera kwicira bikorohera uruko byumva nufata umuntu ukamutuka ugatuka umuntu bwa mbere ugatukana cyera umuntu yajya cyera bagenda nyaro yatukana mana nuko uvuga ngo igicucu umva inkuvu koze cyakimwe kitaba uje basha gutukana nki mana byarabacanze uyu mujinga najya tukana ariko nanjye aho natukaniye rimwe ashidutse gutukana biroroshye uko byumva uko koze cyari mwe biba byoroshye madame rero nturiko mukubita ingombe ejo kubera uburibwe umubabaje azashiduka gututse kandi nago tuka rimwe bizaba byoroshye no kujya kongera kandi gutuka kandi nutuma tinyuka kukumenyera ntabyita gutyo gutinyuka kwa uzamenye ko nyine ubwo byakurangira niyo mpamvu mugiye nashobora gutinyuka kuba nakozaho umugore ingumi uko byumva nutinyuka kumubwira nabe nakagutinyuka nyine biba byarangiye niho kakamenyero gatangirira gusa kujya kabanira mu rugo kutubahana gusuzugurana rero mugabo ndahumbye ati rero ngiyewe byahandikije byarandenze mita soka mita nigira mu kiyovu cyo kumedita ndigaruka ku mujinya watuje ngira mu rugo ati ni nta mu rugo n'ibyimbije biraza kubigira ndataha mu rugo ndaceceka sinavuga gusa ngira mwiki ko byanu byabaye byambabaje mara iki minsi 5 madamu naravugana nawe njuka ngasiga amafaranga ku meza nkajya mu kazi no gukorora narabyirindaga ibyo byabereye byiza kuruta uko namutuka munabanuke kuko ari ijambo batatinyuka no kumbwira rega kubite n'umujinya yanarimwe yanuse ngo ndiki kandi njye watumye bivuga njye nkitwaza ko yabivuze kandi ari njye wamushotuye ngo yabivuge kandi atari no gutinyuka kubimbwira nkibagirwa kandi njye wabaye imbarutse kugira mbwira icyo kintu madamu mu kwisi ni 5 biramurenga mugabo namvugisha nta cyabona ko byambabaje aricara arafuga amazi imbabazi kiri aho ugira ngo njye wumane gutyo wanuka basi bikarangira mbanye kuntu mana ntago nagutukana n'ubwo nagukubita ndiki cyo kiranga guhi posho ryawe ryabana ngo mwanga narirenza mugira utaza kumira ngo umuse ko habura oya sinjaga kuvugana nawe nima nasiga 5000 asiga 7 ubyumva ngo kugira ngo nakaka nuza gukenera ubwo gutuma umvugisha ugasanga muri 2000 narengejeho atahamwe rwe yafukamye asabye imbabazi rero umugabo ndamusobanura rero wowe bigenda gute umugabo arambira ngo ngiye madame wanjye turatukana abana nabo bakinyubahanga papa wabo nanjye ati rero reka nkubwire ujye ufata umwanya ugataha mu rugo mbere yuko werekana ko wananiwe ngo akazi kakunanije ukamaze ugaha umwanya umuryango wawe madamu ujye ufata umwanya wo kuganira nawe ngo umwereke ko ariwe ega umugore w'umwubashye mwaruka mureka ko ari umunyabwenge kuko niwicara ubwira umugore ngo uriye kigorye nta kintu ushoboye nuni nawe nyine n'abanyabwenge bagore ringe ndabuba kandi abantu bazi kwirengagiza aziringagiza yigire nka wa muntu uri gumwereka ko ariwe kuko n'umundi akoreka ibintu by'ubwenge we nubibona sinaba zakoreka rero yigire kigorye rero umugore iyo umweretse ko ari umunyabwenge ukamuha imbaraga ukanamwizereramo umugore ni ikintu gitangaje ikintu gitangaje yakwereka n'ibyo udakeka ko yaba byo uri kubyumva yeti rero umugore wawe uramusuzugura cyane
simbiza ariko byanze bikunze urusaba kumusuzugura utamwereka ko ari nkaho ruse kumugusha ushora kumwereka ngo ngiye uzuko ari ngiye manzi ko mfite nk'akantu nkatamigisha madame inama kandi nzi ko ni inama ari bungire nta kintu ari buhindire kumwanzuro ngiye nafasha amatangira inama niyo umuntu nzi ufite ubwenge kuri ibintu wambara ukangira inama nina kamara kushishikaje no kumubwenge bwe kabunsangiza kandi iki umugore yumweretse yuko ari umunyabwenge nawe yactinga nk'umuntu umunyabwenge uzu bwenge nago yactinga nk'umuntu utazi ubwenge uzi ko bishora no shora kuba n'ubwenge agira tubifate gutyo kuko azi kumwizereramo nimba nize nuruge mvuze ngo kasi uri nimba neza ibyo bigushimisha kubwa motivation kurutwana kubyo ngo urimba nabi kuko ejo nawe uharanira kugira ngo urimbe neza kurushaho menye namuje abana barimba bava ku ishuri batsinzwe ukababwira nabi kurutuka wambye ati mwana wari wagerageje umwana ukanuje no kumugurira mwana watsinzwe uri kigurye umwana nyina wabikigurye ariko nimbazanye mu ntombe mwe mwana wari wagerageje ukanamugurira ubutaravuga ati papa nimba nazanye no mutanga mushimisha kandi ubutanza na meza kurushaho kurutuka aho ndi uri mu moto ubundi byose njye nama namugiraga nyine ntabana niho bajya bagusuzuga si ugufata umwanya ukajya ku ishuri kubana bakajya kubasura ugufata umwanya byibuze mu kwezi rimwe hari umunsi ufata ukawugendera umuryango wawe mukicira mukaganira akavuga mbana wanjye mu kuri iki niki kiri kubagora mu buzima bakakugira ibibazo byabo nimba abana utaha mu rugo yigera mu cyumba utaha wereka kubana niwe nta mwanya bafitiye ntago bakubona nk'umubyeyi nta rukundo bakubonaho nse bazakubaha gute umwana akakubaha ko wamuhaye umwanya mukaganira kamwe niki gitsure kamya nibi kiri kuburuka mu kabimugendera uzi abana nimba makaye babayabuza cyangwa abiyuze umwana nimba udafata umwanya ujye kumushura ku ishuri ngo reka umwana ashobora kosa kino cy'umweru akiyazi iki kimuri gitapu pazaza ku ishuri cyangwa kwezi gutaha azi ngo mu kwezi papaza kabiri niyo yakoze amakosa runaka kimuri gitari ikosora akitwara neza ngo yana mwarimu amukingira ikiba papa naza uwo mwanya ugiye ufata ndamenya ati rero madamu nimba uzi ko umusuzugura utamuha agaciro utamuha utamwereka kanarinze ukirwa ubona ko ari hasi yawe urugo ku rugo kabizakugora ndamenya kandi ikinongera mu mwanya kugendana na madamu wawe madamu nawe tugeze ndamenya ati se wowe ujye ufata umwanya mugabo yatashye urundi rukuntu abagore mu gushaka uri mwiza wambara kamini nka gukundira icyo ngicyo wamara kugira mu rugo kumva ko ibyo bintu byarangiye n'abagore bari kubyumva babyumva nimba uzi ko umugabo atasambire saa moya barangije guteka utakibarirwa mu gikoni na gitunguru kiguhumuraho na buto buguhumuraho na myotsi ujye muri dushe kandi umugabo ataha gusanga mu cyumba nubwo simvuze mu cyumba tumva mu cyumba avuye ngo ni kunsusuza igiye kuba uri kubyumva yes umugabo gusanga mu cyumba umwakira umukuru imikuti shiri wiri bute umukuru iminkweto ataha gusanga muri salo kuki zitaviramo muri salo se nge iyo niyo nama yanjye magiriye kandi nzikabona yigira nge ndumujyana kubera iki nyine kubera iki bagiriye mu cyumba rega n'uwo mugabo azaruhukira no saza akuramo imyenda muri salo azaruhukira mu cyumba kandi umuntu akeneye wa mbere kubona mu cyumba ni wowe ukeneye kumukuramo iryo koti ukeneye kumukuramo iryo nkweto umubaza n'ukuntu akazi kiriwe wirubute naho ubiye ati ashe rihangane bibaho mu ijwi ryiza riranguruye umugabo avuga ati mu munaniro mvuyemo ku kazi ntashye nahana nahera ku magambo meza y'umufasha wanjye uri kubyumva ujye utekereza kubikora ibyo bintu umugabo samuwe niba atasambiri samuwe wabanje guteka wisize uhumura wicaye mu cyumba umugabo mugira uri kubyumva umugabo muganire umuhe umwanya kandi ubashe kumwumva muzabana neza icyo gihe ndabyibuka bwa mbere mpabwa igihembo cya mbere ni telefone banguriye ya tekino spark kabito ni umugabo yinguriye ashimira ku munsi yatumije famiye nubwo bwa mbere ngo bari bamaze amezi atanu badashwana n'umugore nta kwezi kwashiraga badashwanye nubwo bwa mbere bamaze byibuze amezi atanu ubu bamana baragiye na n'ubu ngubu barubahana nyine kandi ikindi umugabo namubye kandi ikindi ufata amafaranga umugore nyine namwe si umugore arekana wamushingiye byibuze kuko mpamvuriga ibyo ni biba nuko ari wowe uhahira urugo wenyine nawe ukumva stress ukumva nyirukintu no kuba wasuzugura kuko niwe uzi ko ari wowe urenze fata amafaranga weze umugore nta kintu ashoboye mpamvu uri kubona ko nta kintu ashoboye wamwizereyemo fata amafaranga umenya madamu rero hari amafaranga afite angahe kandi niwe muntu yizeye nyine uzi ibintu by'ubwenge watekereje akantu k'agashinga ko mwizeye ukareba akantu wakora umugore wagira ngo ni umwizereramo gutyo wamuhaye icyo kizamini cyo kuba mweretse kuri ari n'umunyabwenge kugira ngo azakore ibintu by'ubugurya azarwana inamba yo kugira atekereza ikintu ajyaho cy'ubwenge kuko wamwizereyemo ariko ni umusuzugura ntaza kubyashira ntabyo nisoboreye ariko ni umwizera bizashoboka yashingiye umugore akantu umugore arakora ubu ameze neza bwa mbere mpabwo igihembwe rero ni umunsi banumiraga batumije famiye yose bakaba karinjye bagira inama mani gifite cy'imyaka 24 famiye abantu b'abasaza uwo munsi ntabwo njya mwibagirwa mu buzima bwanjye ya ko nagiriye mu buzima abona b'abasaza n'abakecuru bakubaka kandi bakanashimira ya divorce rero niki cyatuma rero ukora divorce wowe na madamu ukurikije urugendo rw'ubuzima mwanyuzemo guhura n'ubuzima bubi kumusubiza iwabo kumusubiza kumwohereza kwa mukecuru kugira gute utekereza ko iki cyatuma ukora divorce na madamu wawe umunsi ni iki gituma umuntu akora divorce n'undi uko ngiye nakubwiye ko nta kibazo na kimwe nabasha kwihanganira cyangwa se sinzi wenda ushobora gushaka umugore wenda akagusuzugura
kandi mbwo yanansuzugura rega ninge buzi ko tefibre zituma nsuzugura umugore mugira nsuzugura byagenze gute nuko mba mubwiye ikintu kintu yinde kuki mubwira reka mahora dahina reka nago uvuga buri munsi buri nta umugore agusuzu cyangwa se ngo mugira ni kibazo cyabure urebe icyo kibazo kiri kuba ubashe kwihanganira ibintu ducamo nibyo nakubwiye nimba wenda ngiye ari ibintu bitari kugenda neza mu rugo kandi mbona byarananiranye nugira bikemuke byaranze ngiye ngomba kwiga kubyihanganira kugira ngo nago rero gusenyura rugo aribyo ariyo nzere ya mbere kugira ngo imana njya nibaza ikintu gishobora kuba yanci inyuma se kuba namuci inyuma se kuba yansuzugura se kuba nabora senda amafaranga dutunga ibyo byose twabiciyemo amafaranga twarayabuze ntago wenda twize dusuzugura cyangwa ducane inyuma ruko byumva ariko ngiye ngako niyo byanabo ntago bya binandura kugira ngo dutandukane uko twareba ahubwo ngiye n'ukuntu neye nago nshobora kugomba bazenge guze kunyemurira ikibazo umunsi kibazo kiwanje kizanagira nshaka nzatamenya ko byandangiriye uko uraza n'umuntu akakumvira ubusa n'urugero umuvugira ikibazo na madame muhamagaje abahe nabaye ngo baje kuba kikumvira ikibazo cyanyu baraje ngo niko zubako nse nabyo mwari muzi ko ariko zubaka n'ubundi ngo muhise ngo yabo niko zubaka kwa mugata musubirana mwihaye abantu kandi undi mwari muzi ko naze bahe ndakomenyaje amahembe kuki mutabyikiye muri mwagiye kwiye abantu kubyerekeye kuki runaka agomba kumenya ko ngiye na madame madame nsuzugo kuki wumva nyine muhaye amazimwe ura mugabo nubwo agenda kurega madame aramusuzugura muhaye amazimwe nyine ngomba kwikemura ikibazo wanyu niba nakubwiye ngo ngiye mita nca bugufi nubwo ikibazo nabanzi ko ari wowe bagiteye nca bugufi kandi bikaba amahoro kurusha uko ndi bugende nakubyimbiye nta mahoro mfite mu rugo kandi iyo naguhaye imbabazi ndituriza ngumva byanarangiye nyine ngagira umunezero divorce ngiye ngugira ibe byangora cyangwa n'ishita sinzi sinazi ko bitabaho ari ikibazo gishobora kuza gikaka yewe ntazi n'ikano kanya ariko ngugira ibi ari uno ibibazo bizira bikata bimworera gutanga divorce ariko ngiye ngugira iza sha yaba ari tugiye mu maseri yaba ari chotiba ufite episode 900 ngugira nzagere ko ngire kuri yavuye kugira ni episode 900 ya nzagere ni ibibazo 900 ya nzagere ku kibazo cya 900 ari mugira ni ngore divorce kugira ngo ukore divorce okay hanyuma rero uyu munsi hashize igihe kirekire uru umugabo wanazanye umugore ukiri muto cyane ubutekereza ko ari iki kintu cyagufashije kuba umugabo w'umunyabwenge kubuka urugo rugakomera gukunda imana kubaha imana gusenga cyane kuba inyangamugayo cyo ni byamfashije kuba nakuba ku rugo rwanjye rugakomera nagira ngo subize ikintu ongo namaze kuba inzobere rubanga kana bateretse nozi ngo subize ibyo birahagije kuko nago numva ukuntu waba ukunda imana kandi ujya ngo urugo rwiza hajya ngo uruhabwa n'imana urwo byumva nimba uzi gukunda imana wubaha imana yihesha icyubahiro rero ngiye mba numva ikintu cya mbere cy'ingenzi ari uguhesha imana yanjye icyubahiro kandi kwihesha icyubahiro si uko ndi bushure umugore wanjye ku karubanda si uko ndi busuzugura umugore wanjye suko ndi bwitesha agaciro muri rubanda rusanzwe kwesha imana icyubahiro n'ibihe rero nuko bahize ibyo ngibyo nkubwiye rero nimba nzi ko ninye imana nka nayo ba rero ndasubaye ngomba kuba umugabo w'intangarugero kandi nakuze ngewe nzi ko ari ibitabo nashaka kuzandikwamo rero igitabo cyo wa mupapa ubwira nawe umugore ntabwo icyo nzacyandikwamo imana izanakindinda nina cyandikwamo imana izankubita ibiboko nzakubitwa izarenze ibindi bitanu ndayiyemereye uri kubyumva nimba ari igitabo cy'umugabo utita ku mwana we utita nyine ugire w'indiscipline nuko nabivuga kuko nimba uri umugabo ushobora guturika ugasanga umugabo agira ikibazo na madamu hey baratukanye mu rugo umwana arabibonye niba uri mu nshuti zanjye nzi kuri umupapa mpita ngusibamo bikunaniza iki fanti gura amafaranga 400 mwana muri kabari gahenze n'igihumbi bikunaniza iki gufata inoti 500 mugatega mukagenda we na madamu mukicara mukaganira ku kibazo cyane nana rimwe ngiye shobagirana na madame ngo tubiganire mu rugo kuko n'umuntu ku ruhande n'umwana kwikisha kumva turi gutongana madame tugende ntose aho nshaka kujyana nani ikibazo gihari mu rugo turi guseka kwari muri madame rero rero bitari kugenda neza mu rugo turi kwitwara nabi se biri kupfira ye ese ari ikintu nari gukora gituma wenda ubona ko imeze gutya rero ngabo mwiza nawe ubona mise turi kwitwana uri gutaha utinze ugataha uvuga nabi ugataha bimeze gutya okay ndaza kubikosora ese we nibyo byaguteraga kuba ibyo byabati okay basi ndabikosora ubyumva ibibazo mu rugo nana niwe umwana ashobora kuzamenya n'igihe nije shwana nawe kandi zira zishobora no kurara zira zishe kandi umwana akarinda kura azi ngo papa na mama nta kibazo kandi byarabaga iyo umuntu utagukosora ubwiye mu mugore wawe imbere mpana mama w'abana uba twise amezi icyenda wogatunyuka kumubwira ngo uri igicucu imbere y'abana cyangwa ngo nta bwenge ufite imbere y'abana
Kibi nashoboka nakunyuza misasu ngiye. None se mu bintu uvuze uzakubitirwa ibiboko byisumbuye uko ntumvisemo gucana inyuma uvuze ko Imana nisanga mu gitabo harimo kubabwiye umugore nabi. Ibiboko bitanu tayari byiyongera kwa ujumura tayari. Ako gucana inyuma ko n'uzita kajomye. Urega no se uzi ibintu navuze kuno bingana. Nibintu navuze nuko dufite umwanya wo kuvuga navuga byinshi. Ubwo mpamvu nakavuze nuko nyine kare mu byo navuze n'umundi bintu. Kuki ari kumbajije? Ari nakandi utambajije kandi nagomba kuvugana none, sibyo? Nyina ari akantu byanze bikoza kwa makombaza utambajije. Kandi nagomba kuvuga. Nikayi yese. Ya. Uba kandi nabyo. Ko wakwitwa zingahe? Uza kwitwa zingahe? Guca mu mugore? Nta mugabo udacina mu mugore. Ahubwo ikosa ari ibiri. Iyo wabigeza akamenyero. Bishura ku nyine bishura kukubaho. Sinanzi ko bitakubaho. Kwitwa zingahe nyine? Jewe nakubitwa nk'imwe. Uko impamvu zewe nakubitwa nk'imwe, sibyo? Nuko nziko nibinaba. Ntago sishobora kujya ngo nemerwe ngo byaba kuko ndi umuntu. Sinzi kandi isi kitengera ineganyiriza duca mu bigeragezo byinshi na Yesu shitani yamugerageje. Rero nange shobora kuzangerageza. Kandi sinjye ho niyemere ngo nseke ngaba bikora. Aho ubu ndi bubaseke gute? Ndi bubaseke kuko babikora bakabigumamo. Kuguma mu cyaha nicyo kibi. Naho ni Imana ivuga ko ikunda abanyabyaha se, suko bizi ko bakora ibyaha. Iyo bavuga ko ni intungane bwira 17 suko ari biba bikoye ko ari intungane. Rero ni ukuvuga ngo sinanze ko byaba ariko binabaye. Byaba rimwe n'ibyaba kabiri. Nimba ndukubita umuntu rero kuzaca umugore wanyu nyuma, zakubitwa imwe. Nkubeshye. Nimba nduzaca umugore wanyu nyuma, Imana yavuga guca umugore wanyu nyuma, ni ikiboko kimwe. Cyane ibiboko ijana, ubwo nzakubitwa ibyo biboko ijana by'uko nabikoze rimwe. Ariko sinzasubirayo. Ariko kumubwira nabi ibiboko kwa ujye umuntu. Kumubwira nabi kusuzugura umugore, kutamuha agaciro, kumutesha agaciro, kumusuzuguza, kutamwizereramo. Icyo kiboko ni zero. Ntabwo ibyo biboko nzabirya. Kandi wallahi. Uzarya bingahe nubikora? Nimbikora? Sha, mana nge nayibibwisha. Izabinkubitire. Since? Winda winancumuza kuko kurahira mu izina ry'Imana mu gusa cyangwa ibinyoma nabyo ni ikindi cyaha. Windahiza. Turi kugenda tugana ku misozi kuganira na Kiramani biba ari byiza. Ikiganiro cya Fisaha uganira nawe ugira ngo muri kuganira iminota 10 kubera ko muri kuganira ibintu byiza kandi by'ubwenge. Kira, utekereza ko ari iki kintu cyagufashe kuba ubaye major? Ubwo twagarutse ducumbikiye kuri famiye, ubwo abantu bazongera kukubona uri kumwe na madamu ari kutwibwira nawe ukuntu akumanaginga, hari n'igihe wasanga hari ahantu ugenda ubekamo akantu wanga kuvuga kubera bwa bwenge bwawe bwinshi. Man, na narimwe ngiyewe ibiganiro nabireba byose. Ntubara bizi ko ndi hano kuko ahantu nahuye k'ahantu hose mba ndi ababigomba kuba bizi. Ndavana n'umugashiri mvuye gukora ikiganiro ngiya amenye raporo y'ubuzima ndi gucamo. Ningira n'ikibazo uvuga iteka ku mugabo wanjye yambwiye ko yaravuye hano agiye hano. Sinyuma yaho ngaho ntabwo nongeye kumenya amakuru yiwe, rero bakamenya aho bahera baperereza. So rero nta bantu bumve ngiye nta kintu na kimwe naguhisha. Ndi wa muntu ngiye nta kintu ninye kiba ku misi ya rurema. Rero ntabwo nade niyo nabana naraciye umugore wanyuma nabwo natinya kubivugira ahangaha. Kuko nzi ko nibwo nanabikora. Ntabwo nakwemera ko ari buzabimenya ngo abibwire undi muntu. Nakubwiye ngo ndi wa muntu ukora icyaha mutima ukandya. Natanga umusembe wa damu nabwo. Kuko sinakumira ko ibyo bintu birengana umunsi w'ejo reka. Nimba byabaye ku wa mbere nasambanye ku wa mbere. Madamu agombe kumenya ku wa mbere. Kuko ejo ni ku wa kabiri. Nimba tunashwana dushwane ku wa mbere. Nta byo ku wa kabiri umunsi wo ku wa kabiri ntabwo nshaka kuvangira. Nk'uko ku wa kabiri ufite ubwawe. Ko bavuga ngo bucya bwitwa ejo. Wowe ufata rero by'ejo byo ku wa mbere ngo bijyane ku wa kabiri. Never. Njye rero mvugisha ukuri. Icyo nakubwiye ubwo nicyo nakoze. Okay, Kiramani icyo atavuze n'icyo atakoze. N'icyo atazanakora. Ubwo ibyo yivuze kosa. Abasabikora ubu bereka tugire n'inama abana bakiri bato kugira ngo tukure kure ukomeze n'izindi gahunda. Uba wumva iki cyagufashije kuba uri Kiramani Major Afande wimuze? Ikintu cyabimfashije ni ukudacika intege kuko njya nkunda kubivuga buriya ibintu byose tubamo Imana ifite intambwe baragiye twandikira. Pizo wowe nimba Imana yaranditse ngo ngira ngo kugira ugera aha ngaho ugera no ku rwego nanumira ngo tuganire ari byo wabanje gucamo none waho anamagara n'umuntu nanaguhinwe Pizo urwa hehe. Rero wabasha kugenda ubyihanganira ukavuga ati byanze bikunze ikintu cyangurire kugira inama urugiriko Imana nimba yanyandikiye intambwe 50 zo kuba ndi umufundi mugira mve kunako ku buyedi ngere ku bufundi nuko nzatera intambwe 50 zo mu buyedi nge none nkatera intambwe 30 uvuga ati kandi nyine bigeraho ndukumva ibintu ko ntangiye kubirambirwa ni handu intambwe 20 uko bivuyemo ukajya mu bindi kandi nabyo bifite izindi intambwe zabyo nabyo utera intambwe 30 cyangwa 40 waburaga 10
ubugize ugumaze kugira ideni y'intambwe zingahe zaza ndi vene wasigaje ndi 10 ni hando sanga rwo umuntu nyine kugira vazafatishe biba bigoranye kuko arahuzagurika so njye rero nabashije kuma mu bintu ndimo kuko bajya banga ijambo rya mukuru riratinda ariko ndiri hera rero isaha y'Imana ishobora gutinda ariko iyo yageze Imana izikosora byandi byose umunsi njye ngo umunsi umwe w'Imana ungana n'imyaka 1000 yawe ushobora kuba warageze mu byishimo rero ushobora guca mu myaka 30 babaye ushobora no kutabonerega umuntu uvuga ngo ngiye se kuninze nsaza nta byishimo nabonye ushobora kutabona ariko bikazabona buzukuru babo cyangwa abana babo cyo nabyo byo bibara ushobora kutishima kuri ino singiye rurema mvuga ati nako mfite hano nzishime wenda mu nzuru njishime isi abana banje nibo bagiye kubona bya byishimo nyina vunikire rero ngira nzabigereho nkaba nabigezeho nkaba ngiye kitageze ngira mbigereho ariko Imana nago biri Imana ni nyembabazi kandi Imana ni igitangaza izafata rero bya bintu navunikiye ya migisha navunikiye abana banje bayikorera tasoye ikintu rero nakuze ngira mbekira amana muri kano kanya nuko nize kwihangana nategereza ya okay nizere ko iyo nama bagiriye hari icyo izabafasha ni kizabasigira kuri kwihangana nategereze ibyo barimo babigumemo kandi babishira imbaraga n'ubwenge kandi barajye banirageza imana cyane kurusha ibintu byo byose nibumve ko barenze na muntu urenze na ushobora kuza mvuga ngo hano ngo kubantu mwe ni kiramana ngo ndarenze ari umupeturi yari hanze imana ufite n'imana kundusha utarabona amahirwe kuba ndi hano ndi kano kanya kuburi kuntu wanumitse ukagira intiganyiro suko ndenze ahubwo n'isa yange yageze ndi umunyamugisha nuko nagira umugisha kandi nta nubwo bikwiho ko wa wundi utaragira anga nta mugisha afite nuko isaha itaragira ni nagira yishora no kuhagira noneho we waramaze no kuzamuka utagikoresha ino mikoro kamera warahinduye ugeze kuri Mark 6 urukubyumva njye muri kano kanya ukoresha Mark 2 ugasanga rero wowe ugeze ahantu urumva kurenze hari undi mupeturi hariya nawe ubirwa wiyemeraho uzaza akakubita inshuro bikana kwibera ngo urugero use ntagiye ubona abastari dufite mu kano kanya kubana nyuma y'imyaka ibiri abandi bastari nose ntago babaga bariho nese batuye imisi 2022 2021 bakabona undi misi abavuye hehe nuko abayije imyaka 18 2021 nuko si bya bintu abe bimenye abyize mu mwaka umwe ntaho bahari se nuvuga ngo ibintu byari byose wageraho wikwirara shimira imana kubifite unayisabe kubigumana ukisane sawa wabyamburwa kandi unitware neza kuri bagenzi bawe ko nabo bazageraho ngaho ugeze iyo ntebe wicayemo nabo bazayicaramo cyaba nicare kuyirenze ya nivyo ngivyo rero mukomeze kumusupportinga harya imboga nkoranyambaga zawe reka tubere zo duheraho filme projet zawe muri no minsi kugira ngo abantu bakomeze no kuzireba tugana ku musozo reka duhere ku mboga nkoranyambaga ya filme ya filme ndikora itwa nyiribyondo hari story nakubwira bavangira ibintu ibyombaje byose siko nabikubwiye harubuzana ngeje ku nakubwiye story ya nyiribyondo ko yambani hari undi utarambaniye rero iyo kintu kimbaye cyose mutanye kintu mu filme bra filme zanye nyinshi bazajya bona yamye kare ikintu cyambayo 90% ari filme itwa nyiribyondo iri guca kuri zacu TV ni projet ndende inakomeye nkerekana ukuntu ubuzima abasore tubanamo n'abanyiribyondo n'abamama nyine kwa ngo babuze amafaranga nyiribyondo nakwihanganire ufite nyiribyondo w'umusazi ni ukoresha murari ikibazo nibwo buzima iri guca kuri zacu majoro yo ngira ngo basanzwe bayizi ica kuri Kigali Nation ni naho ndi kubarizwa ndi kubariza kuri zacu no kuri Kigali Nation gusa majoro ni night yo gukora season 2 nayigiye gusohoka ndi na kiramanyo yo sigaye ica kuri Kigali Nation nagiye ica kuri X Nation niho hari ndi kubarizwa handi ni kwa gafaranga mu biraka muri mugisha na rusine kwa Clapton Kibonke ndumva araho ngo muri Zubi Comedy naho ni mu biraka nyine uko twanyitangira twagiye dutangira nabamfasha nyine ya kuri Instagram Instagram yanjye yitwa Kiramani Major ngira ngo mbyire kwanza n'abandi bantu mfite company ishinzwe gukora amafilime kayatunganya twe dukora filime tukaziguhereza zi full package apana byandi arukunerega dusigaye dufite ingeso murahweza amafaranga yangu mukoreye filime wayimukora wanimaze gukundwa gahita umwirijyaho ubyumva biramenye nge ndabiri kuko niba filime zihagarara nima usaba filime yarahagaze kandi twarayikundaga nge rero nahise nkora company itunganya filime umpa amafaranga yangu gukora filime cyangwa se nge nkayikora ukaza unyishura nguheza filime zawe imbere episode 10 kazi nakazi kazi kujya kuzicuruza uko ushaka bitwiye kwa kundi usanga nakoze episode 3 ngiri ya kanenye ko ndi bukwiryo ngana abonye filime yakunzwe ngo utanyuriza ngo biragoye oya iyo campaign nayo ikoze rero nimero yanjye kwa shaka kumvugisha njamba kuri izo filime cyangwa se umuntu akumuntu muri afite story cyane cyane kuba diaspora akumuntu diaspora bagiye hanze bimugoye uko ari umutipe ndi gukora story umu diaspora kuntu yagiye hanze bimuguye ubuzima bw'ubuganga family byanze bagaterateranya ba bantu bo muri karitsiye yanasabye itike yo kugira ngo agende yabonye ni visa iki green ni kaje mujya mu mezi n'iyo tikinga agende bikanga ya mbere akayigurisha ibintu nk'ibyo ngibyo aya mara kugera ati eh kumbe byashoboka bagatanya kujya mwiyamagarishwa bro mbere yaza kukubyira ukamutura umujinya akamwerekira iryinyo ari bro iki
iyo ni story ngena nkorera abantu nyine bikuntu yageze iyo yamara kugera yo ubuzima bwo mu rugo iyo ni story ngena nkorera abantu nyine nabo bangane nimero yange ni 0787 5792 8424 utayumvishanga kuri Instagram yange muri bio irimo utayumvishanga urayisanga hasi hano muri hasi na ipini nze kugira abantu baze kwita bayibona neza cyane reka tumushimire cyane rero kira ku mwanya we yaduhaye kwemera kuganira natwe kuri Max TV of course kasi episode that's my name kabu